Nongeye kubaha ikaze bakunzi bagasobanuye, nk'ibisanzwe aracyari Mike Sugira. Kandi reka nibutse umuntu utarakanda subscribe kugira ngo akande subscribe, maze ajye abona notification zacu umunsi ku munsi. Atangiranye n'umukobwa mutoya, aho byari bigaragara ko agiye kwitemberera. Sinzi ikintu cyamwambuye ikanzu yari yambariye ageze aha ngaha ku cyaro. Umukobwa atangira kwibaza ati: "What? Ibi ni ibiki bimbayeho? Nyagasani, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ikanzu yanjye naguze amadolari none barayitwaye, what?" Umukobwa atangira kuza hano ku kiraro ngo arebe uburyo yagarura ikanzu ye, ariko sinzi, byarangiye ikanzu iragiye. Umukobwa yagarutse hakuno areba, mu kureba abona ikintu kimeze nk'ikibaketi kirimo umwana, umugezi uramutwaye. Umukobwa atangira kwibaza ati: "Uriya mwana ndamugarura gute koko?" Bigaragara ko uyu mukobwa afite impuhwe za kibyeyi. Dutize amaso dukomeze turebe aho biraza kugarukira. Umukobwa akomeza gushaka inzira aho zava mu gihe ari kugenda, sinzi cyane cyaje kimufata akaguru, nuko byagenze. Ya umukobwa yakomeje kurwana n'amazi ngo arebe uburyo yagera kuri uyu mwana se yabashe kuba yamutabara, ariko sinzi nimba biraza gukunda. Sinzi nimba biraza gushoboka, nyagasani, sinzi. Ya. Nyuma y'amasaha make, umukobwa kubera n'umunaniro mwinshi yaje kuba yasinze, ariko mu gihe yakangutse yibuka ko yari ari gutabara umwana. Niko kureba asanga aho umwana yari ari ntawe urimo. Umukobwa atangira kwibaza ati: "Se ubu yagiye hehe?" Ko gufata ikanzu ye vuba vuba ngo yambare ajye kumushaka. Umukobwa yambara ikanzu ye yaguze amadolari, akomeza gushakisha umwana ngo arebe uburyo yamutabara. Ageze hirya gato yabona akantu kameze nk'urudodo, akurikirana urwo rudodo ngo arebe ese uyu mwana yabasha kuba yamubona. Yakomeje kugenda agendera kuri uru rudodo, ageze hakuno hari ibyo yabonye. Ibyo ni ibiki? Mutize amaso turaza kureba. Mu kwitegereza neza abona uyu mwana bamuzanye ahantu hameze nko ku mva, bamushyize ku mva. Ni umwana muto. Umukobwa wacu azana impuhwe nyinshi, afata umwana n'impuhwe nyinshi atangira kumuhoza. Ya. Gracias a Dios estás bien. Perdóname, ¿sí? Lo siento mucho. No debí haberte dejado en el río, pero lo que pasa es que Atangira tenía kuhoza mucho umwana miedo. wacu, amuririmbira uturirimbo dutandukanye ngo arebe ko Yo creo que yaceceka. aquí hay algo raro en este río y en este Yari bosque. ahamaze amasaha menshi, ibaza umwana ungana gutya ku zuba ringana kuriya. Perdón, perdón. ¿Sabes qué? Ya. Mejor vámonos de aquí, ¿sí? Porque aquí alguien me quiere hacer daño y no me puedo imaginar que te haga daño a ti también, un pequeño indefenso. Umukobwa agiye kugenda hari ibyaje twavuga ko ari nk'umumarayika, hari ibyamubwiye. Mutize amaso mwe muraza kumenya ibyo ari byo. ¿Este es tu hijo? Hari ibyo yamubwiye, umumarayika wacu arongera arigendera. Umukobwa agiye kugenda arebye hano ku musaraba uhari, hari ifoto yahabonye. Yitegereje neza nanone areba, Ella es tu mamá. abona iyi foto Ella es la de la foto. yenda gusa n'uyu Seguro mwana, de ser un alma que no pudo ariko descansar en ntiyabyitaho, paz. aravuga ati: "Reka nshake uburyo Está na bien, está bien. fashe uno mwana mbashe kuba namujyana kwa muganga cyangwa se mubonere ibindi Vámonos de aquí. ibintu yabasha kuba yakenera." Umukobwa niko yagiye avuga ati: "Reka mbanze mujyane kwa muganga." Niko kugera ahangaha yasanze umugabo n'umugore barashinze agaforomasi. Hija, por Dios. Babonye nta kundi babigenza birwanaho. Umugabo ni dogiteri, umugore ni umuforomokazi. ¿Y eso? Mamá, no sabes lo que me pasó. Mira, me Umukobwa caí niko del río. yahageze atangira kubabwira uburyo byamugendekeye kugira ngo abone uyu mwana, ati: "Mumfashe." Nosotros estamos vivos de milagro. Umukobwa byose arabibabwira, uburyo yari ageze ku kiraro, uburyo byamugendekeye akagwa mu mazi n'aho yaje gukura umwana, byose byose arabibabwira ati: "Mumfashe, mumfashe." None reka batwibutse mbere gato y'uko ibi ngibi biba, mbere y'uko uyu mukobwa atoragura uyu mwana, byagenze bite? Aha ngaha dufite umugore, biragaragara ko atwite, afite inda nkuru. Biragaragara ko afite ifoto ari kugenda arangisha uyu mugabo. Niko kwinjira muri iki gipangu ngo ashake arebe ko uyu mugabo yamubona. Yinjiye hano kuri iki gipangu twahabonye, arakomanga. Gukomanga, umuforomokazi wacu arasohoka ati: "Bite mada?" Aramusubiza ati: "Hano wabasha kuba wamenyera uyu muntu uri kuri iyi fotora?" Umuforomo wacu aramubaza ati: "Se wowe n'iyo foto muhuriye?" Umugore ati: "Uyu yanteye inda mu minsi mikeya ishize, none narendaga kubyara, ndi kumushaka ngo ampe ibikoresho." Umuforomo wacu atangira kumubwira ati: "Uwo nguwo se ko ari umugabo wanjye, mwaryamanye mu buhe buryo?" Ubu buryo baryamanye kaze babutwereke. Mbere gato yuko amutera inda, umukobwa yari ari aha ngaha ari kwishakira imbuto. Umudogiteri wacu araza amusanga aho yari ari, aramwegera ngo: "Mon bébé." Umudogiteri wacu atangira kumutera imitoma, atangira kumubwira uburyo azamwubakira igipangu mu ijoro. Umukobwa byaramurenze disi. Mi amada Liliana, lo que pasa es que eres muy hermosa. Eres más hermosa que todo este paisaje junto. Atangira kumwitera imitoma, umukobwa yumva biramurenze, ati: "Byose byose nabiguha ku bwawe mandari." Ahubwo gera hino tugire icyo twikorera. Ubwo se ati umugore wawe se aramutse abimenya? Ati: "Humura, ntabwo azabimenya." Byaje kurangira umugore amutsindiye, umugore aramujyana. Eres una mentirosa. No hables tan fuerte que te puedan escuchar. Mi esposo jamás. Uyu mugore bamwinjije mu nzu, batangira kumucyurira ibyuya biramurenga, akuramo ingofero, batangira kumwumvisha uburyo ki ari ikibwa. Descarada. ¿Cómo te vas a Hari igihe nawe ugera mu bibazo bigoye, umuntu akakumvisha buryo ki nawe uriho, nawe ukabyemera koko. Una mujer como yo, no como una basura como lo eres tú, jamás se fijaría en ti. Batangiye kumutuka bigira aho yiyanze, amarira arashoka. Entonces todo lo que me dijo era mentira. Pero yo estoy esperando. Twabonye ko uyu mugore ari umuganga, yagakwiye kuba afasha abantu, ariko ibintu akora bigaragara ko atari iby'abantu b'abaganga cyangwa atari iby'abantu Lidia de los Monteros y bajo mi tumba bafite eso va a umutima pasar. rwose nk'uw'abantu. Mutize amaso mwebwe muraza kwirebera gusa. Tú, campesina, no vas a arruinar mi reputación. Jamás voy a estar en la boca del pueblo por culpa de ese Uyu mugore hari ikintu yabonye ahangaha, aratekereza ati: "Iki ngiki nakifashisha nkura." Habuze gato byari bimurangiranye. Ibaze yagwa ahangaha, byari bimurangiranye. Twabonye uyu mugore ko afite inda nkuru, ariko nta mpuhwe amugiriye, Creas que yo voy a hacer algo por amujugunya aha hantu. Ibaze bakujugunya ari wowe, nta no gusamba amenya, no gusamba amenya utasamba. No, yo jamás haría algo por ese bastardo. Por mí, que no nazca. Y tú, campesina mugrosa, jamás vas a arruinar mi familia. Y yo no voy a estar en la boca del Umugore wacu bakomeje kumutuka, barakomeza baramutuka, baramutuka. Uyu muforomo aramufata ngo amusohore hanze, amuvane mu nzu, arangije amujugunya hanze. Arongera arakinga ati: "Genda ugwa ahantu nsohokere mu nzu." Uyu mugore twabonye ko atwite inda n'inkuru. de este mundo con ese mocoso. Yatangiye kurira ati: "Mana, iyo umbwira ko ari ibi ngibi byari bwambeho simba narabikoze, Mana." Ya estás delirando porque ya mismo te largas de este mundo con ese mocoso. Por fin se van a acabar mis problemas. Tú solita te los buscaste. Uyu nawe rero yakomeje kumucyurira amutuka turi ikibwa wowe uri gusambana nta soni ugira. Ati jya gushakira ahandi umugabo wanjye ntabwo ari we uri gutera inda. Byatinze uyu mugore yaje kuba afatwa n'igise, igise kiba kimumereye nabi twabonye ko yari atwite. Nyuma y'amasaha make yaje no kwibaruka umwana. Ni umwana muto. Twabonye ko nta bikoresho yari afite aza kubyara bisa nkaho bimutunguye aha ngaha. Atangira kwifashisha udukoresho yari yazanye nk'utu dusoke ngo abe yambika umwana abe yamurinda imbeho. Ya. Umugore disi kubera n'umunaniro mwinshi aba arasinziriye. Mu gusinzira bosi wacu dogiteri wacu nuko yaje akiza areba imbere abona umugore yateye inda yaje ahangaha, niko kuza yiruka ati se wageze ahangaha gute? Bigaragara ko uyu mugabo afitemo impuhwe gakeya nuko umugore ari we umwica. Agiterura umwana ubu umugore aba umuforomo wacu aba arasohotse ati wowe nta soni ubu ngubu ndi kumva nakumira bungura. Ati uri kuri kugenda usambana, iryo sambana ryawe rizakugeza he? Umugabo abura icyo avuga amarira azenga mu maso disi biteye agahinda. Umugore ati ngiye umujinya mfite ubu ngubu ndi kumva ntacyo nabona nagukorera Imana, icyo nagukorera ni Imana ibizi gusa. Umugabo afite agahinda ati sheri reka turebe ikintu dukora dufasha aba bantu. Umugore ati wapi, ati wapi, uyu mugore simushaka aha ngaha, reba ahantu umujyana. Ati nawe mu masaha make ndaba natakifuza kukubona. Umugabo ati ngaho sheri mbabarira, ati mbwira ubundi buryo twabikora ariko twe gutongana twe gupfa ubusa. Umugore wacu niko kugira inama mbi uyu mugabo ati reka uyu mugore tumwice n'iki cyana tugende tukijugunye mu mugezi ntawe uzamenya ibyo ari byo, ati bizahita birangira. Ntibyatinze umugabo yabashije kuba yakemera inama, urabona arabishoje. Amaze kumushyingura ahangaha arigendera. Wa muforomo wacu nawe azana umwana ngo amujugunye mu mugezi asigaye birangire. Dore nguwo. Umwana amushyira mu mugezi ati genda uzatwarwe n'ibindi, ati Imana itazakumbaraho. Ni umwana muto, ni inzirakarengane, ashyira mu mazi umwana aragenda. Ni ibingibi byabaye mbere y'uko uyu mukobwa atoragura uyu mwana, yari amaze kubibasobanurira. Uyu mugore menya yibutse ko uyu mwana ari we yajugunye mu mazi, atangira kumubwira ati se ubundi nk'iki cyana wagitoraguye ukijyana aho ubundi ukireka kigapfa nk'ubu kizanye ahangaha kukimaze icyangaha. Umugabo atangira kumusabira imbabazi ati narebe bugiye muri kiriya cyumba turaza kubikemura nyuma. Yo ya soy demasiado adulta, ¿ok? Así que yo voy a cuidar de él. Es más, me voy a cambiar y voy a buscar algo que ponerle al bebé. De seguro está contigo. ¿Y ahora qué vamos a hacer? Umugabo n'umugore basigara bacocyorana ati wa kigabo wowe uri gusambana nk'ubu uyu mwana agarutse, ubundi nawe iyo tumwica nibwo byari kuba byararangiye ntabwo umwana yari kugaruka. Uyu mugabo bigaragara ko yenda kuba afite muhemo gake usibye umugore uba umumereye nabi. Byatinze uyu mukobwa bigaragara ko iminsi yari ishize uyu mwana wacu agendamo akuramo gake gake. Twabonye ko umukobwa wacu yari ari muri dushe, umuforomo wacu kazi arinjira. Mu kwinjira bigaragara ko ku isura afite ishusho nziza, ariko ibyo akora, it's bad, ntabwo ari byiza ko gufata umwana wacu amukura amushyira hasi. Mukurikire iyi filime, iraryoshye mw'abantu mwe, kandi umuntu utarakanda subscribe yibuke akanda subscribe. Ko guterura iki gitanda ngo acyubike kuri uyu mwana, mama, uyu mugore ni shitani. Akikizamura, umukobwa wacu aba arinjiye ati: "Ibyo ni byo ukora?" Umuforomo: "Urabona nari ndimo hari ikintu cyari kibangamiye igitanda, umwana yagiye kugwa hasi. Rwose nicyo nari ndi gukuramo, ntabwo namugirira nabi, ntabwo nabikora." Muchas gracias, mamá. Atangira kumwishushanyaho, amwereka buryo ki ari umuntu mwiza, ariko twabibonye it's bad man, ntabwo ari mwiza cyane. Sí, mi amor, está bien. No te preocupes. Mira, nosotros somos personas muy Uyu mukobwa nawe ntibyatinze yaje kubyumva, yumva ko kuko hari ikintu cyari kibangamiye kino gitanda, yatagikuraho byari kube ibindi bindi. Unos juegos familiares, ¿qué te parece? ¿En serio? Atangira kumbwira ati: "Uyu mwana rwose ni uwacu," ati: "Tumufata nk'umwana wacu rwose," ati: "Nta kintu kibi namukorera." Bigaragara ko ari kumwishushanya ibyo yari agiye gukora, twabibonye. Muy bien, hija. Byatinze umwana bamuzanye aha ngaha ku byicundo, Y a las tres. baza kumurisha umunyenga. Uyu muforomo wacu akumubwira ati: "Iyi minyenga igabanya stress, igira ibindi bintu ivura." Ay, hija. Ati: Él está perfecto. "Rwose ni mwiza." Mu gihe uyu mukobwa wacu akura uyu mwana, wa mudogiteri wacu yaje n'imodoka yihuta. Wa mumarayika wacu twabonye aza gutabara, hari habuze gato ngo amugonge. Ahamagara uyu mukobwa ati: "Ngwino aha ngaha, ngwino, ngwino." La cuerda se soltó. Umukobwa ntari kureba, ariko yaraje. Akihagera, akigera kuri uyu mwana, hari habuze gato ngo babagonge bose. Umugabo wacu akata imodoka, ubaza kumbwira ati: "Ubu ngubu uje aha ngaha kugira uti?" Ati: "Iyo bakugonga." ¿Qué está pasando aquí? ¿Lo vieron? Abapolisi nabo baba baraje. Vimos como casi atropellaste Reka al bebé. batwereke mbere ya gato yuko ibi ngibi biba, uburyo byagenze kugira ngo baze aha ngaha. Yo los llamé, porque ya me enteré todo lo que estaban planeando. Mbere gato yuko baza aha ngaha kuri ibi byicungo, uburyo byagenze, bari mu nzu. Baramubwira ati: "Muko dufite surprise tugiye kugukorera," ati: "Bugumye aha ngaha tubiganire, nyuma y'iminota nk'ingahe turaba tuje." Bueno, ya tengo todo listo. Umuforomo wacu atangira kubiganiriza uyu mudogiteri ati Sí, mi amor, yo ati estoy listo, pero estoy un poco nervioso. Oye, cállate. Ati: "Nta kuntu twabigenza ra," ati: "Uyu mwana tukaba Mira, está en peligro. twamwikuramo." Hari ikintu cyaje cyongorera uyu mukobwa. ¿Pero quién dijo Sinzi eso? ibyo kimubwiye. Ten cuidado. Ni umuntu uje kumwongorera. Por favor, él está en peligro. Umukobwa abasha kuba yagira amakenga. Wa mumarayika wacu arongera amubwira ati: "Jya hariya." Umukobwa aragenda ngo yumve ese ni iki. Umukobwa niko yaje kumva muri iki cyumba. Y bueno, ya. Uyu muforomo yari arimo abwira umugabo ati: "Reka twice uriya mwana," ati: "Tugiye kugenda tumushyire mu muhanda, atuze kuza umugonge." Uyu mugabo bigaragara ko atabyumva, ¿Qué vamos a hacer? Vamos yenda kugira impuhwe gakeya. Por supuesto Uyu que mukobwa wacu niko kurita mu gutwi, aba arabyumvisha. Madre del mocoso. Así que con él Avuga ati: "Si ibi nibyo, aba bantu nizera gutya babasha kuba bakora ibi ngibi?" Está bien, mi amor. Yigira inama yo kuba yahamagara polisi kugira ngo nibagera hahandi polisi Hola, yitize kuza. policía. Ko guhamagara polisi, ababwiye uko bimeze, Mire, un bebé está en peligro. abaha location y'aho bagiye kujya kugira ngo Y cruz. nihagira ikintu kibi kiba, polisi yitize kuza kuhasesekara. Para que se den cuenta lo que hacen Ya, ntibyatinze, este pueblo. amaze kuvugana, umukobwa wacu yongera yisubizaho ikintu bari bamusizeho. Ni Muko ntibyatinze, ati muko twagenda twabinogeje, ahantu tugiye muri bwaze kuhabona. Sí, mamá. Umukobwa ati ntaribi. Perfecto. Entonces, mi amor, ve por el bebé. Uyu mugabo bigaragara ko afite nk'impuhwe mu maso, ariko bitewe n'uyu mugore we mubi agenda amukoresha ibintu bitandukanye bitari byiza. Sí, gracias a Dios. Aha polisi yaje kuba yasesekara nk'uko yari yayihamagaye, atangiye kubabwira uburyo byagenze mbere yo kuza aha ngaha, atangira kubasobanurira ndetse no mu minsi yari amaze hariya mu rugo uburyo byagiye bigenda. Bigaragara ko bashakaga kwica uyu mwana. Byose arabibabwira. Ati ko mubireba, uyu mugore ntabwo ari mwiza cyane, agenda akora ibintu bitandukanye akorera uyu mwana. Ati ni nk'inshuro zingahe mufashe ashaka kumwica. Byose yarabibabwiye. Uyu mugore atangira gusaba imbabazi, ati mumbabare rwose, ati ntabwo nabishakaga. Aha polisi ati wapi, ibindi arabivuga uri mu rukiko, ati ngwino tugende. Señorita, no se preocupe. Con esto que vimos es más que suficiente. Ati imbabazi n'ahandi urabwazisabire ni mu rukiko, ati tugende ntibyatinze barabajyanye. Yo voy a cuidar de él, él es mi pequeño, él es mi hermano y yo me voy a encargar de él. Bigaragara ko uyu mukobwa afite agahinda kenshi. Vamos. Camine. Gusa byarangiye aba bantu bacu babajyanye. Wa mumarayika twabonye arongera aragaruka, bigaragara ko aha ngaha agarutse yishimye. Una madre ama y cuida a sus hijos sin importar nada. No olvides que la justicia siempre Ni llega. Filimi. Así que cuida lo que haces, porque tarde o Ikaba temprano inarangiye aha ngaha. terminarás Reka nongere pagando. mbashimire emwe bakunzi ba Mike Sugira. Ciao ciao.